Eu não vou te dar nada de burro. Não vou te dar nada de burro.
umuryango w'abibumbye abonye abana bawe ubigirishije igitambo kimwe rukumbi cyatuwe rimwe rizima turakwinginze impuhwe ibihengamye n'imwe n'amahoro biganze muri kiliziya yawe ubwa kristu umwami wacu nyagasani yezu n'abantu Yeah, I think we're going to run out.
kugira ngo mugire imbabazi z'ibyaha. Iririmbye mu gukora iby'urwibutso rwanyu. Iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera. None rero nyagasani, mugihe tubuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, utuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugusengerera, tukaguhereza aya maturo. Kandi turakwinginga tukiyoroheje, twebwe wasangiye umubiri n'amaraso bya Kristo, Roho Mutagatifu aduhuze twunge ubumwe. Nyagasani, iyo mitekerereze yawe yongere ku isi hose, maze wihe guhoryame mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Anthony Kardinali Kambanda, by'umwihariko dutuje igitambo none n'abatorewe mu Rwanda hose. Nyagasani, yibuke abayoboke bawe Aloyse Sezigwa, Venant Rekizi, Cecile Mukandutiye na Helena Mukakalisa, wabahamagaye kuri iyi minsi bavana kuri iyi si, maze ubwo ubutumwe n'umwana wawe mufungaze kurwe ubahe no kumushushanya mu izuka rye. Wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubuzima bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfutse bafite impuhwe maze ubakire mu Mana uturukaho. Wumve nyagasani, iyi ni isengesho dushimira y'uyu muryango utakambere. Turakwinginze muri twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umugembe w'Imana na Yozefu mutagatifu mugabo we, intumwa za Roho Mutagatifu na Mikayeli Arikanjeri umurinzi wa katedrali yacu mutagatifu n'abandi batagatifu bose bavuze ko ibyanjye bisimburana. Ni uko hamwe na bo tuzasubize tukurata kwa Yezu Kristu umwana wawe. Dawe Imana ishobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo byose, ubishyikirizwa na Kristo, ukabiha ubwami nawe, ukabiherwa mu we, ubumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora byisimburana. Ibihe turimo bisakaze n'amahoro, impuhwe zawe ziturengere
dukize icyaha cyose turinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire no kuza k'umukiza wacu Yesu Kristo.
Jangan memberi yang